Murungi Sabe n'umwe mu banyamakuru bafite izina rikomeye mu itangazamakuru mu Rwanda ari mu bashyize itafari mu kubaka itangazamakuru nyarwanda kubera imirimo yarikozemo. Yakoze akazi kenshi ahindura ubuzima benshi nawe ahindura ubwe. Hari benshi batazibagirwa ineza yabagiriye, hari benshi yahinduriye amateka bamusabira imigisha iteka. Gusa burya nk'uko Cyirima Rujugira yabivuze, nta byera ngo de Sabe hari abamuvugaho ibitari byiza. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka kuri uyu mugabo udakunze gushyira hanze byinshi byerekeye ubuzima bwe. Turebe uko yazamutse kubaka ibigwi mu itangazamakuru, turebe ibyiza yakoze mu mwuga we n'ibindi byinshi byerekeye ubuzima bwe. Nitwa Munyengabe Sabe Murungi, aba ndi umunyamakuru. Amazina yose ni Munyengabe Murungi Sabe. Ni umugabo umaze imyaka 13 akora itangazamakuru, aho yibanze cyane mu gisata cy'imyidagaduro, aho yakoreye ibinyamakuru bitandukanye. Yatangiye mu 2010 akorera ikinyamakuru nyarwanda.com, atangira ari umunyamakuru usanzwe. Mu 2012 aba news editor, nyuma bamwe mu bakoreraga iki gitangazamakuru bagenda bituma aza kugeraho ahagarara amakuru. Mu ntangiriro za 2014 ntabwo yakomeje gukorera Inyarwanda. Mu ntangiriro z'uwo mwaka yagiye gukora kuri Magic FM, akora y'amezi make nka radio presenter, gusa ntibyakunda ko akomerezayo ahita ajya ku kinyamakuru igihe, aho yabaye umwanditsi wacyo, akomereza mu mujyi w'imyidagaduro yari asanzwemo. Ku kinyamakuru igihe yarakoze akomeza kuzamura izina rye, yagiriye ibihe byiza n'ibibi turaza kugarukaho. Akaba yarahakoze imyaka hafi 5 kugeza mu 2018. Ku kinyamakuru igihe yakoze inkuru nyinshi zirimo izahinduriye amateka abantu benshi, yakoze inkuru mu Rwanda no hanze yarwo, bituma agira icyifuzo cyo kuzagira ikinyamakuru mpuzamahanga. Muri Nzeri 2018 yashakanye na Raisa Gasagire, iki gihe Sabe yari agikorera igihe mu gisata cy'imyidagaduro, akaba ari n'umusesenguzi mukuru w'imyidagaduro kuri iki kinyamakuru. Nyuma yo gushinga urugo yahise asezera ku kinyamakuru igihe ahita atangira ikinyamakuru cye, aho nk'uwabaye igihe kinini mu bitangazamakuru bikorera kuri internet, aho mu Rwanda byatangiye cyane mu 2008. Saba akabyinjiramo mu 2010. Yari yaramaze kubona neza uko bikora n'inyungu zabyo, yahise afungura channel ya YouTube ayita Isimbi TV, anayishingira ikinyamakuru cyandika cyitwa Isimba Kadomo Rwa, akomereza mu mujyi w'imyidagaduro yari asanzwemo. Ikiganiro cya mbere yashyize kuri channel ya YouTube yagishyizeho ku 31 kwakira mu 2018, akaba yaragikoranye n'umuhanzikazi Oda Paccy, baganiraga ku ndirimbo Ibyatsi Paccy yasohoye muri iyo myaka. Iyi channel Sabe yarayikoreye ashyiramo imbaraga nyinshi, azamura izina rye. Izina rye rirazamuka, ibikorwa bye birakunda birazamuka, ubushobozi bwe burazamuka, akora byinshi afasha benshi, akomeza kugira uruhare mu kubaka itangazamakuru mu Rwanda. Ubu ikinyamakuru cye Isimbi TV na Isimba Kadomo Rwa bikaba biri mu bikora neza bininjiza gatubutse, kandi ibikorwa byinshi byose ari wahanini ubigiramo uruhare, nka boss akaba n'umukozi w'imena w'ibikorwa byose binyuraho. Nk'uko twabivuze, Murungi Sabe yakoze ibyiza byinshi ashimwa na benshi, gusa ku rundi ruhande hari abagiye bamutunga agatoki, ariko bimwe bikagenda bikemurwa. Uyu munyamakuru w'inshuti cyane na Julius Chita, hari abanyamakuru bigeze kugirana amakimbirane barimo yagobaje kubikemura, Jadoa Iris wamukoreye ntibatandukane neza n'abandi batandukanye. Ikindi gihe Sabe yatungwa agatoki na benshi ni muri Werurwe 2022, ubwo yashyiraga kuri shene ya YouTube ikiganiro na Frida Usi, umugore wavugaga ku Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati, yamufashe ku ngufu akamutera inda akanga no kurera abana. Ni inkuru yavuzweho byinshi na Ndimbati atabwa muri yombi mu rubanza ari kwiregura mu iburanisha ku ifunga n'ifungurwa. Ndimbati wari ukurikiranyweho icyaha cyo gusindisha no gusambanya umwana uri munsi y'imyaka y'ubukure, nk'uko ubushinjacyaha bwabitangariza guruki ko Ndimbati mu kwiregura yatangaje ko ari akagambane yakorewe, dore ko ngo uyu mukobwa yabanje kumusaba miliyoni 5 ngo aceceke ariko ntiyabikora. Nyuma ngo yaje guhamagarwa n'umunyamakuru wa Isimbi TV Murungi Sabe, amubwira ko afite inkuru yishobora kumukoraho, ko bityo natamuha miliyoni 2 arayishyira ahagaragara. Ntabwo byaje gukunda kwa muha izo miliyoni 2 maze iyo nkuru itijya hanze, maze ahita atabwa muri yombi gutyo. Akimara kumutwara umunyamakuru witwa Murungi Sabe arampamagara arambwira ati ifite inkuru yawe urampa miliyoni 2 hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara. Iyi nkuru yavuzweho byinshi, Ndimbati araburana muri Nzeri 2022 bumwere arafungurwa. Murungi Sabe avuga ko umuntu udakosa ari umuntu udakora, bityo nk'ukora nawe hari amakosa yagiye akora. Arimwe mu makosa yakoze mu mwuga w'itangazamakuru ari inkuru yakoze mu mwaka 2015 ayikora kuri Sandra Teta.
kuwa kane kanama yu na chumi na gata anu uwaru mnyamakuru wijihe mnyangabe Murungi Sabe yanditse inkuru kuri Sandra Teta icyo giye Sandra yari igisonga cya Nyampinga w'icyahoze ari SFB iyo nkuru Sabe yayihaye umutwe ugira uti ubucukumbuzi ku bujura ifungwa ubutiriganya ubwambuzi gukundiraha kuri Miss Teta Sandra maze inkuru Teta Sandra yemeza kwikubiyemo ibinyoma kurengera kumutesha agaciro n'ibindi arega igihe n'umunyamakuru wacyo nyuma yo kubabazwa n'ibyamuvuzweho Teta Sandra yitabaje urwego rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission kugira ngo rumurenganure icyo gihe cyaratsinzwe gihanishwa igihano cyo kwishyura miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda no kwandika inkuru isaba imbabazi ivuguruza ibyo banditse ibyamamare byinshi byavuze kuri uru rubanza benshi muri bo bagaragaza ko igihe cyaciwe amafaranga menshi benshi bati kwandika basaba imbabazi byonyine byari kuba bihagije guhanishwa miliyoni enye no kurengera Mike Karangwa ari mu bagaragaza gaje kugihana igihe cyahawe kiremereye cyane ishimwe Clement wakina music we yavuze ko kwandika inkuru isaba imbabazi byari bihagije Lakiman Nzeyimana wakoreraga Remigo TV nawe yavuze ko bitari ngombwa guca amafaranga angana gutyo kandi Sandra Teta akenera itangazamakuru ati kuba inkuru yari yasibwe byari bihagije Tijara Kabendera wakoreraga RBA we wari n'inshuti ya Sabe na Sandra yavuze ko hari hakwiye kubaho gutanga imbabazi Safi Madiba nawe yavuze ko iki gihano gikarishye ko gusaba imbabazi byari bihagije n'ibindi byamamare byavuze kuri ibi bigaragaza ko igihe cyahanwe bikabije nubwo ariko byabaye aya makosa yarakosowe impande zombi zemera ubutabera zahawe Sabe yarakomeje akora ibikorwa kandi nibyo mu kazi habamo ibyiza n'ibibi bityo ni muri uwo mujyo nawe mu kazi ke hagiye hazamo ibyiza n'ibibi gusa yakoze ibyiza byinshi kandi arabikomeje ibi ni imwe mu byo twagaruka kuri Murungi Sabe umwe mu banyamakuru bafite izina rikomeye mu itangazamakuru mu Rwanda ikigano cya none tugisoreje aha mwakoze kudukurikira ibihe byiza Kisimbi TV nizere yuko umeze neza aho uri mu bice binyuranye by'isi ndakwifuriza kugubwa neza ndakwifuriza ibyiza byose mu buzima bwawe ndakwifuriza ko ibyo usaba Imana ibyo usengera ibyo ushyize ku mutima ibiri mu mushinga yawe ibiri mu byifuzo byawe nyagasani abisubize kandi mu buryo buri positive bize kugenda neza ku muntu bitameze neza akaba akurikiye Simbi TV nonaha ndamubwira nti komera ihangane wumve yuko mu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi bibari bibi cyane ejo bikaba byiza kubera Imana birahinduka nta muntu uhora mu bihe bibi nta muntu uzamuka umusozi gusa igihe kiragera ukawumanuka